ifite ibibazo ku buryo tuza kugira kwiyahura hano mu nkunda amahoro. Iri turi yitirimba ry'abagabo se, twama kuza tuyitirimba ry'abagore. Abantu dufite ibibazo byinshi cyane, sibyo? Ahubwo turasaba, turimo turasaba leta, sibyo? Nimba dufite Transparency Rwanda International igira abantu inama kwiyahura muri covid bimaze kuba umuco. Ahagana ku isaha ine n'igice bikira saa tanu z'amanywa nibwo umuntu wa kane yatakarije ubuzima muri etaje y'inkundamahoro mu gihe cy'umwaka umwe. Aho bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV bavuga bati aka ni agahinda k'abagabo cyangwa se icyo bafata nk'irimbi ry'abashaka kwiyahura. Nicyo baheraho basaba ko abakomeje kubaka inzu z'imiturirwa muri ubu buryo bashaka ubwirinzi bukomeye kugira ngo abaza kwiyahura bazajye babasha gufatwa, ngo cyane ko iyi miturirwa ibijyanye n'ubwirinzi bw'ababa bashaka kwiyahuriramo nta buba buhari, ari nacyo gituma biborohera. Ibibazo byinshi cyane kaba ibyo bituma yiyahura. Uyu muntu yari ari hano hejuru reba, naramanuka aramanuka twumva umuntu ngo pa yambaye ipantaro y'ubururu n'akajakote k'umweru. Ni umuntu w'umugabo rwose, turibaza abagabo dufite ibibazo ku buryo tuza kugira kwiyahura hano mu nkunda amahoro. Iri turi yitirimba ry'abagabo se, twama kuza tuyitirimba ry'abagore. Abantu dufite ibibazo byinshi cyane, sibyo? Ahubwo turasaba, turimo turasaba leta, sibyo? Nimba dufite Transparency Rwanda International igira abantu inama kwiyahura muri covid bimaze kuba umuco. Uragera Rwamagana ngo umuntu yiyahure, ukagera Kimisagara ngo umuntu yiyahure. Kuri etaje amaze kwiyahuramo abantu babiri. Turimo turabaza ese ibibazo biri hehe mu bantu ku buryo twiyahura cyane. Ikibazo gihari rero ni ibibazo by'iyi covid. Umuntu araba afite inguzanyo ya banki, sibyo? Abana bariga i Burayi cyangwa abana bariga mu mashuri ahenze, akareba uburyo azajya abana baziga babayeho nabi, akabona nta kundi kuntu arushobora leta iri kumutereza imitungo, ugasanga niyo gahunda afashe kwiyahura. Icyo twasaba leta rero, nimba dufite nk'uko nabivuze International Transparency Rwanda, sibyo? Ntibicare guhaniriza abantu, bashyire ibiganiro ku maradiyo, bashyire ibiganiro ku mateleviziyo ko kwiyahura atari byo bikemura umuti w'ibibazo biri mu rugo cyangwa ibibazo umuntu afite ku giti cye. Murakoze nama sawa. Njyewe uburyo mbibonyemo njye kubona mbona umuntu aturutse hejuru amaruka nk'ikintu cy'igifuka aba yikubise hasi, twe twari tugeze ngo ni etaje naguye. Mu guhindukira mbona ni umuntu, kandi ni umuntu w'umugabo umeze neza, kandi ubona ko aba asa nk'ufite urugo, ufite urugo rw'abana. Ni ukwiyahura urebye, kubera ko aguye no ku mumama hariya agira ikibazo, ni ukwiyahura. Uburyo bigenzamo nanjye ni kuramba ibonye, ni ukwiyahura, ni ukwiyahura. Hanakomeje kuba rero aho abagabo biyahurira. Hanakomeje kuba biyahurira, ahubwo etaje wagira ngo sinzi niyo ngabara dayimoni ifite, niba abantu bamaze kuba bangahe bakiza. Kandi n'ubundi ahaguye ni hamwe, ni mu irimbi ry'abagabo. Twebwe ibibera hano ntibisanzwe pe, hano ni mu irimbi ry'abagabo kabisa. Gusa sinabonye uko nabyagenze, ngewe nabonye ikintu kikubita hasi njya kureba nk'abandi bose, nsanga ni umugabo uharyana. Niho neza kuko aho yaguye niho n'undi mugabo yaguye. Harimo nk'intera ya metero ebyiri n'izirenga. Aho yaguye niho yaguye. Mu by'ukuri impanuka zikomeje kubera hano, abantu benshi bavuga ko ari ukwiyahura zimaze gutanga benshi. Niba ari irimbi ry'abagabo nk'uko bamwe babivuga, niba ari agahinda gakabije, ibibazo ntabwo wagiye aba ari bugaruke ngo twumve icyamujyanye. Ariko ibimaze kugaragara muri izi nzu ndende ziri muri uyu mujyi wa Kigali, abantu bakomeje kuzigwamo benshi mu mujyi iyo ngiyo hehe na hose. Ahubwo nko mu cyifuzo numva njyewe nkurikije ibimaze kuba cyane, abantu bafite izi nyubako ndende numva bagerageza uburyo bakora amafire abantu badakomeza kuhasiga ubuzima, cyane cyane ko niyo bamaze gupfa ntitumenye icyo bamuzize, dusigara twe twibaza ubwacu. Uyu muntu mwarimu muzi? Oya, araza buno. Munyamakuru Ndahiro nyakubahwa, ntabwo turamenya ibya, ntabwo turamumenya, cyane cyane nkatwe tuba turi hano hafi tuhakorera, tubonye abantu birukanka, ariko tuhageze dusanga bamaze kumworosa nk'uko babikorera umuntu wese umaze kubura ubuzima. Njye nawe ibonye utajyavuye. Amanutse mu ya kane, ikigaragaraho mugenzi we yahanutse ubushize. Abantu bahaguye. Nahaguye, uretse ko ushyizemo nka metero ni haruguru gato nka metero ebyiri. Ese mukeka igituma abantu bari kwiyambura ubuzima muri ubu buryo, biterwa n'iki? Mu by'ukuri
nago kuko iya amaze gupfa na umenya ikintu yazize ariko mu majwi abari hanze hano bamwe bari kuvanga ni rimbi ry'abagabo abandi ngo nagahinda gakabije mu byukuri na wamenye ibyo na nge sinamenya ngo ni iki kuko aba yamaze kuva mu buzima n'umunyamakuru cyatuko tumazura kwiyahura njewe sinzi ko byambaho ariko mu byukuri umwanzuro wo kwiyahura abantu benshi barahugaye n'icyane mukecho biba byakiriye ute hari ariko birababaje cyane urupfu rwabaje rwa buri munsi hano hano bamwe bati ni bihe bya nyuma abandi bati meruka bati ni meruka yese wako umuntu yihanikeje uhari ahantu ahita yitura hasi babona umuntu arasandaye si ikibazo dufite twugarije uyu mwaba mwamumenye benshi bamubonye ariko nkara bamubonye urabona gutambagira hano hejuru hari umuntu utambagira reka hano uri muri gare wa mugabo kahuriye muri gare niko ari umufuka w'ibitunguru oya yari yambaye neza twahuriye muri gare niko ari umufuka w'ibitunguru duhe ishusho nyirizina ishusho ye y'imiterere y'uyu muntu njye twahuriye muri gare nyine niko ari ibitunguru yaranshubikize ndamusuhuza bita nikomereza njya kwera nikore ibitunguru ni umusore w'ibigango ubyibushye w'ibigango yambaye agakoti k'umweru ariko isura ni n'igikara ifatara y'ikoboyi n'ingofero y'intuza ndahiro rero hari ikintu twifuzaga niba gishoboka ubutumwa twatanga muri izi nzu ndende z'inyubako dukomeje kubona abantu baziburiramo ubuzima niba bishoboka hashaka ubundi butabazi wenda nk'amafire ku buryo umuntu yazajya amanuka hejuru akagwa muri iyo fire wenda ntapfe yamara kuzanzamuka akavuga ikibazo yari afite murakoze umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Thierry avuga ko hatangiye ibikorwa by'iperereza kugira ngo hamenyekane imyirondoro ya nyakwigendera ndetse n'icyaba cyihishe inyuma iyo kwiyambura ubuzima twabimenye imodoka ishinzwe gukusanya ibimenyetso nayo yahageze iperereza ryatangiye ibindi twaza kubibatangariza bivugwa ko uyu wiyambuye ubuzima atigeze agaragaza imyirondoro ye kuko ubwo twahageraga twasanze inzego z'umutekano abaturage ari rubanda nyamwinshi bari batabaye ariko ikijyanye n'imyirondoro itari yakamenyekana kubera yuko hari hagikorwa iperereza icyifuzo cy'abaturage ni uko bakabaye bereka uyu watakaje ubuzima bakamenya ko yakabaye yamenyekana imyirondoro ngo cyane ko abakomeje kwiyahurira muri iyi nyubako y'inkundamahoro ntawe ujya abasha kumenya imyirondoro yabo kuko bababwira ko bagiye gukorwa iperereza nyamara bagaheruka ibyo ubwo twakubukaga hano nyabwogo hari hagikomeje gukorwa ibikorwa by'iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyatumye umugabo utigeze umenyekana imyirondoro yiyambura ubuzima gusa ubwo urwego rw'ubugenzacyaha ribu buraza kudutangariza ibyaba byavuye mu iperereza tukaza kubibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi.